Menahu, menahu. Patura jawanya rujenge. Nabandi bavuye ahandi ndabashimiye. Ndashimira nabatugejejeho. Ndashimira nabatugejejeho ababanje kutugezaho ibiganiro byiza bisobanuye impamvu turi hano, bisobanura amateka yacu. Ndabashimira mwese, ndabashimira kandi ibyo tumaze kunyuramo hamwe. Ndabanza nshimire n'imitwe ya politiki n'abayiyobora batubwiye twese ubufatanye nibwo budutera imbaraga zo bikorwa kugera aho tugeze ubu ngubu. Kandi reka mbanze mpere ku rugero. Intare murazizi? Intare murayizi? Hari umuntu wavuze ngo ku rugamba ngo wamuha kugira abantu indwanyi, ubwo ni intore n'abasirikare baragereranyaga, baravuga ngo aho kumpa ingabo z'intama ziyobowe n'intare wampa intare ziyobowe n'intama. Murumva icyo bivuze? ariko twe twarabirenze FPR n'abanyarwanda, twagize ingabo z'intare ziyobowe n'intare. Icyo byashakaga kuvuga ibya mbere, ingabo z'intare uvuga ngo n'ubundi izo ngabo nizo zijya ku rugamba. Kurwana nk'intare rero nta n'ubwo uba ukeneye cyane ukuyobora w'intama. Kandi iyo uri intare ukagira ingabo z'intama nta rugamba watsinda. Rero ibyo twabyumvise kare twebwe. Ndahera kuri ibyo mbashimira mwese Abanyarugenge n'abandi batwumva Abanyarwanda. Ibyo tunyuzemo mu myaka 30 ishize birimo aya mateka yose batubwiye bamaze kutugira ibyo batugezaho,
urugamba twarwanye rwari rukomeye kuko ariko zi gutereranwa warangiza ugateranirwaho n'amahanga babyumva byombi biri hamwe ubundi ntabwo uru Rwanda rwari rukwiye kuba ruriho bitewe n'uko rwatereranywe ariko bitewe binatewe n'uko rwateraniweho iteka induru igahora rindura ku Rwanda ariko abanyarwanda buriya bumwe usubiramo twigisha bugihe kujya hamwe n'imbaraga kugira intego n'imbaraga gukora ibyiza bikureba wumva ari byo ushaka n'imbaraga ibyo rero mu guhindura amateka yacu niyo nzira twahisemo niyo nzira twanyuzemo yewe n'ubu nubwo ndi umukandida wa FPR ndetse dufite n'abo dufatanyije njye bukuza hano ntacyo mbasaba ahubwo ndakibashimira twarabanye twanyuze muri byinshi hamwe tugeze kuri uyu munsi icyizere rero kiri hagati yanyu na FPR n'abandi bafatanyije nayo bifuza ko iki gihugu cyahora cyubaka amateka mashya y'igihe tugezemo y'ibyo twifuza ibyo byose birivugira nicyo cyanzanye hano ni ukubabwira ngo dukomeze tugirirane icyo cyizere dukomeze dufatanye dukorere igihugu cyacu ndetse nka kwa kundi mubivuga ibyiza ko biri imbere n'impamo ntabwo ari impuha turacyafite urugendo rurerure ntabwo turagera aho twifuza kuba turi ibyiza tumaze kugeraho ntabwo bidutera kwirara ahubwo bidutera izindi mbaraga zo kubaka ngo tugere kuri byinshi twifuza imbere aha ibyo ndaza kubigarukaho ndetse reka mbigarukeho ubu ngubu hari bwa butumire numvise mutafaziri yangejejeho ntabwo njya nanga ubutumire yewe cyane cyane yari ubutumire bw'ibyiza bwo kwizihiza ibyiza bimaze kugerwaho
kungezaho ubutumire bwangezeho nanjye igisubizo ndakibahaye ubisigaye hanyuma ubundi iby'amatora aho abantu batorera ntabwo jye navuye hamwe ngo njye ahandi kubera ko nanze aho nari ndi ngiye ahandi nakunze uko byagenze bibi byakozwe n'abandi njye nta ruhare mbifitemo ariko ntibyambuza gutorera hariho hose nkagaruka nkifatanya namwe igihe muba mutora tuzaba turi kumwe ibyo ari byo byose hari ibindi rero byavuzwe tumaze kugeraho muri ya nzira y'urugamba rw'imyaka 30 ishize rwose ibyo biragaragara birumvikana nk'aho ari byinshi kandi koko nibyo ni na byiza ariko bigaragara gutyo cyane cyane guhera aho tuvuye aho tuvuye ntabwo hari ahantu heza ibyo byiza rero iyo bibonetse ahantu bitigeze ntabwo bisa nk'aho ari byiza mu bindi byari bisanzwe inzira rero dusigaje mu byo twubaka ni ukugera ku byiza bindi bisanga ibyiza dufite twari tumaze kugira akamenyero ubwo ndifuza ko no kuri gutora kuriya tariki buriya dutora umuntu dutora abantu hazaba hariho n'amatora y'abadepite n'iki dutora abantu ariko muri bo tuba dufite ibitekerezo by'ibyo dushaka kugeraho tunyuze mu bikorwa by'abo bantu dushyize imbere ngo batuyobore nk'uko rero mutahindutse muri ba bandi muri za ntare za ngabo z'intare ntabwo ndahinduka nanjye icyiza cyabyo rero intare zibyara intare ubu dufite intare ntoya zibyiruka abakobwa n'abahungu muzakomeza dukomereza aho ntituzahindure isura ntituzahindure umuco ntituzahindure kuba intare intare ikomeza ari intare sibyo mwebwe batoya rero
kandi rugamba mvuga rukubiyemo byinshi urugamba izo ntare zirwana urugamba rwa politiki n'urugamba rw'ubukungu n'urugamba rw'ubumwe n'urugamba rw'iterambere n'urugamba rwa na bya bindi bindi na bya bindi nabyo na bya bindi iyo bibaye ngombwa ubwo muzaba muri intare ziyobowe n'intare z'uyu munsi cyangwa z'igihe kizaza ndetse intare zibavuyemo zibakomotsemo sibyo uru rugero rw'intare nabahaga byari bifite impamvu nyinshi indi urabizi mu Rwanda ukuntu duteza imbere abakobwa abagore bashiki bacu abatubyara n'abandi ariko burya muzi ko mu ntare intare y'ingore ari ihiga ariko n'ubundi na hano no mu muco usanzwe no mu byo dusanganywe abagore nibo bagira urugo kurugira mvuga urugo rugirwa na babiri ariko kurugira navugaga bakora byinshi bakora byinshi mu rugo urugo rutarimo umugore muzima runayumbayumba ariko ibyo ngibyo nabyo mvuga ibintu byose ni magirirane umugore akomeza urugo ari uko afite n'umugabo muzima barwubakanye ntabwo wavuga umugore utavuze umugabo ntiwavuga umugabo utavuze umugore nibyo navugaga ahasigaye rero inshingano yacu iki gihugu cyacu mureba cyagize amateka mabi cyanyuze muri byinshi biteye agahinda amateka yatwambuye abacu
abantu batanzwe bagira igihe cyabo bakagenda ariho gutwarwa n'undi muntu ubuzima bwawe kurangizwa n'undi muntu ntabwo ari byo rero niyo mpamvu bitantangaza ko u Rwanda rwanyuze muri biriya rwashibukamo abantu nkamwe abantu nkatwe ariko ibyo ni ibikwiriye guhoraho bikwiriye guhora biranga u Rwanda ibyo rero kugira ngo bihoreho abanyarwanda bahitamo neza abanyarwanda bumva neza abanyarwanda bakora neza twagize imana rero muri ya mpinduka y'amateka tugeramo FPR Fazili yabivuze FPR niyo niyo twubakire ku byo tugezeho dukomeze ibindi hanyuma ibindi bizajya biza bihite n'abandi twirirwa abantu basubizanya nabo babaza ibibazo bita ariko uzi ko hari abenshi banabituvuga batanatuzi hari uwigeze babandi biha kubaza abantu baba banasuzuguye cyane ariko namwe mujye mubasuzugura mubane nabo mubaha agaciro mububahe ariko gusa ari uko nabo babahaye agaciro kandi babubahe hari ugeze kumbaza rero babaza buri munsi baranasuzugura barandeba bakabona arambaza ngo ariko ngo wowe ngo harya ngo arambaza ngo ndiki ngo ndababwira ukuntu yabivuze berekana ko ari n'injiji arambaza ngo ariko ngo uri iki wowe ngo uri mureke mbabwire uko yambwiye yarambajije ngo uri tutu cyangwa uri hutsi ubwo murumva icyo ashaka kuvuga ntazi n'ibyo ari byo ariko arambaza ndamubwira nti yewe mu Rwanda ni ibyo byose n'ibindi utavuze ubwo yashakaga kumbaza niba ndi umuhutu niba ndi umututsi ariko ati hutsi cyangwa tutu ndavuga nti ni ibyo byombi n'ibindi ntariko icyangombwa iyo byose bikubiye mu kuba umunyarwanda n'umunyarwanda tuba abanyarwanda rero dukore ibintu bizima twe twiteze imbere ibindi tujye tubishyira iruhande tubirangiriza iruhande sibyo tariki 15 tuzaba turi kumwe
abo hakurya hariya muranyumva turi kumwe twagize ibyago muri kure cyane ntabwo twegeranye neza ariko nizera ko munyumva nabintumiyemo rero ntabwo muzabinsigamo zaba turi kumwe ntabwo muzantererana n'intare ziyobowe n'intare hanyuma dukomereza aho twubake ubumwe twubake demokarasi yo guhitamo ibidukwiriye hanyuma ibindi ni ukunyerera ku majyambere gusa musigarane amahoro mugire ubuzima bwiza amahoro y'Imana Allah'a kuzu çağırın.